Iki se? Iki? Izi nkoraho kuba ari itanu bivuga kuza unkoraho. Kuba ari itanu nyine bivuga kuba nkuri imideli, bivuga kuza unkoraho uracyari. Ngiye nkwereka uwo ndi we. Eh? Nyine mbwira. Reka nkumve. Nanjye umva uruhande rwawe. Aha, bimeze bite? Yewe. Imyaka 10 ariko Imyaka urayibara? 10, imyaka 10. Umwe, ibiri, itatu, ine, itanu, Mbese 10. 100,000 nkurimo, 100,000 nkurimo, waranyihanganiye n'ubundi. Umva basi. Wego Iyo myaka uri kuyitekereza ariko? Ndayumva man, imyaka 10 ni myinshi nkurimo ibihumbi Reba ijana ibintu ariko. byarahenze. Ubwo iyo myaka 10 uyitekereje, nawe ushyira mu bwenge wumve. Ubwo basi nta n'inyungu iyi myaka 10, 100,000 uramutse ubiteranyije, umwaka wa mbere inyungu, wa kabiri inyungu, Oya, ubwo urumva tuza zitaba zibaye miliyoni nk'eshanu. Eshanu. Miliyoni 5. Eshanu zigeramo ariko. Ubu ngubu simba naraguze imodoka nk'eshanu. Oya, reka basi reka nyungukire, reka nyungukire. Urungukira ubu Ndanyungukire. 2000 bro, 2000 byonyine. None se ko ariyo mfite niyo nararagurije Ariko muri uyu reka mujyi. tukutubika, ariko reka Nararagurije nkubwire. hariya hose za esanse Umva. zarahenze, ntabwo ubizi. 2000 nibyo wungukiye imyaka 10. Se sa ayo ngayo sayo. Umva, bibiri se bigura iki? Kureba ibintu byahenze, esanse yarahenze, ibintu byose. Ubwo urabona 10,000 nawe maze. Umutwe washyushye mwana, umutwe washyushye mw'uyu mujyi. Umva, Urabona nkubwire. ni ikibazo. Ni imyenda yagusajije, nta kindi. Wowe ntabwo ujya wishyura, barakubwiye n'ibyo kuva bibiri kera. Nguhaye rwose, ibyo 2000 nguhaye byose ku Mana. Bivuye ku Mana. Basi reka Kuri nkwereke. Mana ubwe ni kuri Reka Mana. nkwereke. Ubu se wagize ngo uraza kuncika bro? Umva se, ntunyungukiye bibiri se? Ntunyungukiye bibiri? Ngwino tugende man, ngwino Oya. tugende. Kuri rebusi. Ah, tugende man, sireka mujyane. Umva, tugende man. Njyana ese, njyana. Umva, twagiye kuri RIB wanjye. Kuri RIB? Eh. Kuri RIB se kurya ungeze se kuri RIB? Umva, twagiye wanjye. Ibintu reka tubyoroshye. Urashaka ko tubyoroshya gute? Ntabwo akwiye kukujyana nyine tukagenda. Njyana kuri RIB man. Umva, urumva rwabyoroshye gute? Twakuranye mwana. Ni gute Mbese turaza ko yambaye kubyoroshya? iyi nyizi, ndetse ni ngombwa tujye kuri RIB? None se urumva biraza kugenda gute n'ubundi? Kuri RIB, kuri RIB biki? Umva, twagiye wanjye. Kuri RIB se biki? Uyu munsi turi kwa kangahe? Si kuwa mbere? Uyu munsi ni kuwa mbere. Reka umunsi wo kwa gatanu nguhe amafaranga yawe yose nyagire gutya. Si kuwa Ubundi gatanu? birangire. Si kuwa gatanu? Kuwa gatanu. Si kuwa gatanu? Ese Reka nkwereke solution ya nyayo. Ese ku ibiki se? Reka nkwereke. Oya, ntabwo ibintu bishoboka. Ese kuba nguhaye umunsi bivuga kuba Si kuwa gatanu se? Oya, wishaka kunsebya. Ahubwo Mwaba ntabwo bantu kuwa bose gatanu. man, bishaka kunsebya mu Niko iki se? Se bibaho. Si kuwa Ntabwo gatanu? uzakubyumva neza. Nese Si kuwa ko gatanu? n'inkweto se? Umva bro, reka nkubwire, kuwa gatanu niduhura n'ipantaro nzahita nyitwara. Ese mwana, umva nyine. Yihanganira sibyo? Umva nyine mubwire, reka tubyoroshye. Kuwa gatanu hari hagera. Nakubwiye ko kuwa gatanu nzatwara ipantaro na boxer, uzagenda ubuhuje muri kaburimbo. Muri kaburimbo uzagenda wawunyuze uzagenda. Ideni, ideni. Kibaye biteze. Agashati se wakagura? Ese wallahi kuva ryari se ucuruza? Umva, reba ko kagukwira. Cyangwa sha urayajyana ahantu mwana? Oya, reba neza, wowe reba neza ko kagukwira, ubundi ibindi baza kubibaza nyuma turavugana. Si ruzungu se, ni ruzungu. Inkweto uragura se? Aka nako wakagura nta kibazo. Reba aka ngaka niyo kakiva None se mu reka nkubaze. Bwongereza. Reka nyine nkubaze. Banza ukambare nta kibazo, ubundi turaza Reka kubivugana. kukambara nakagurira na petit frere, ndi kubona kameze neza. Ahubwo turebe nako gasa. Nawe wakwita kigeri rero. Kigeri rero. Rero fotokopi ya ka kandi wari uvuze ejo bundi. Nyine reka mbaze nkubaze. Ese ushaka amangahe? Ufite inoti ya 12, agakweto. Ushaka urampa 8. Oya, n'ubundi Ujyane rimwe byose 20. Ni 5 nimba utayemera umbwire. Umva, mpereza abantu, n'ubundi ni hahandi. 5 kasire ubundi. Vuga cyane, mwana. 5. 5, hereza. 5. 5 byose, hari ikibazo se? Ako mwana, waba uyanuye ahantu se mwana? Oya, aka gashati, umva. Eh? We kambare. Natosemo. Nta ngano zacyo. Reka 5 nyagure, nta kibazo. Mpereza, uri mu mazi, nta kibazo, yaba n'undi wo 20. Oya, kushaka gutwara 5, reka wowe ugire. Yego, mu mwanya. Sawa nyine, sawa. Sawa. Sawa nyine. Sawa. Cya gigira cya sawa, turi kumwe. Umva se mwana, umva. Ese iyi myenda bimeze bite? Iyi myenda. Imyenda no kuvuga iki? Iyi myenda bimeze bite? N'izi nkweto, n'izo nkweto, aho izi nkweto. Uretse Iyi si ishati, ishati ni iyanjye, ishati ni iyanjye, ishati yanjye mwana. Uretse bakakubaza. Musigaye mwiba, musigaye mwiba. Turabona mumeze neza none muri kwiba. Uretse gabanya amarere. Iki se? Gabanya amarere. Mbese reba noneho n'izo tapi zirimo, reba noneho. Iyi shati reba ko itamwira, reba ko itamwira. Ifite ibifungo by'umweru, Oya, ngibyo ni umweru. Ibyo ntabwo. Irankwira ni iyanjye. Nese waranguye umwenda umwe? Reka nkubaze. Kuva ryari? Iki se? Kuva ryari we imyenda? Aho waguriye ko batagupfunyikiye bitwaye gute? Wagura ahantu Uko ntwara bizinesi yanjye, nacururiza mu muhanda, nacururiza muri butike, ntibikureba. Bivuze ngo rwose, mpereza, mpereza, mpereza. Muri kwiba abantu mwebwe, muri kwiba abantu kwambara ubusa. Tubatangire ibirego, bimeze bite? We tuzamo kabisa. Mbese ushaka tubigenze gute? Ahubwo Ushaka tubigenze gute? Wowe ushaka ko bigenda bite? Umva se mwana, dore ndwanaho, dore n'imibereho yatangiye. Ariko rwose nawe mbese ibyo ntabwo, ahubwo iyo bino bintu ndi kubigurisha. Uri kubigurisha, urabyibye, uri no Oya, ngende kubigurisha. kubicuruza. Izo nkweto noneho rero reka tujye mu biciro, dore ndabona wagoranye. Urumva kugira ngo ume nambara gutya ibi birenge mwana, ndi umuntu w'umusore. Ikize, reba hano sha, nawe N'umugisha kuri gace. Dore nyine ni urwanjye. Ubu rero ntabwo rwamvamo, ntabwo rwamvamo, ntabwo byakunda. Ikize, ntabwo rwamvamo. Ikize, iki? Genda shora, wowe ugashora. Uriba, uriba, wowe uriba ibintu. Reba ko rutankwira, reba ko rutankwira nyine, reba ko rutankwira. Wakagira umusore sha, wowe urabona izi ngizi nawe zikoreye ubusa. Wowe wenda shora, wenda shora, ukaza uzana umucuzi nk'ubwo mu Rwanda. Nyine ndakubaza. Genda shora, wowe ukaza uzana umucuzi. Oya rero umva se, sana n'urwawe, sana n'urwawe. Fungura muvavana. Uri kunyumva se? Reba hano bro. Ikize? Kuramuvavana. Sana n'iyo shati ahubwo. Kuramuvavana. None se tubigenze gute? Kuramuvavana. Tubigenze gute? Urukweto rwo ni urwanjye, ntabwo nakuramo. Nta gahunda afite yo Ntabwo rwo gukina nawe. nakuramo, nta kibazo. Nese bimeze bite noneho? Mpereza mani. Reka tubyumvikaneho noneho. Uri kubigurisha? Byose byo kuguhana n'ishati ubijyane. Ndaguhereza 5000. Nta bintu byo Sana kuguhana. awe mafaranga. Uretse Ikize? gato. Ikize? Wase kubera iki kandi nta rwambaye? Ubwo zana n'urwo. Si amafaranga ushaka? Si amafaranga ushaka? 5000. Niyo waba warakoze bavute ko nahita nguhe. Weho 5000, 5000. Ntiwumve ngo gusa n'iyo shati none. Oya, vuba vuba. N'iyo shati. Iki se? Mworoheye. Mworoheye. Eh. Ndabona nawe Kigali wasaze. Reka babwire. Ubundi ariko mani, ibitabi munywa, ubundi izi nsoresore z'i Kigali. Reka nkubwize ukuri. Reka nkurabure. Nuko noroshyemo. Kavukire nuko mwabaye mwa basenzi. Nuko noroshyemo. Ibyo ngibyo reka tubyihorere, sibyo? Kavukire mwaranasaze. Twaravumwe, twaravumwe, twaravumwe. Oya, turi bazima. Reka tubyoroshye. Uretse mbanongere, uretse genda gake ngome ibyo mirindwi ngo ntabwo gushaka. Nawe ubona ukuntu umeze. Ibintu ni bibiri: kumpa birindwi cyangwa ugahita ukuramo agakweto kawe. Ngo kanguhereze 6000. Njyewe nakubye 7000 mani, nta nubwo ntegeka. Wagira ngo uri umujama mani. Umujama we wanjye se? Genda umujama we wanjye. Ubu ugenda avuye itabagwe nje gukina nawe bro. Zamura vuba vuba. Kiravava mani, dore ayo uyu munsi ayifege walaye, noneho ni nayo wari usigaranye gusa. Ahubwo reba sha, ariko sha nuko nabanye na se. Iyo nyahereza uriya nahaye uriya ndimo 100,000, kuko ideni riba rikabije. Nanze bibiri by'inyungu zibona. Ngo njye nanze ibindi 7000 ngo nsubirane iki? Bigenda.